Ndi Papa Sava. Bamwe ngo ndi umusaro, abandi bati uyu musaza ni umusani. Reka ukize ubukize. Njye nkunda gusoma, ibanga ni ugusetsa. Uta amaso yagize ate? Yaheze mu kirere. Ayo maso yawe atagira ikinyabupfura yagusize ajya mu kirere, wowe usigara wicaye ahangaha ukora. Iyo banyise umusirimu ntigusobanuka, si ugusebanya. Burya simba nserereza, usobwe ndamusobanurira. Njye ndakasomboyeho, ndi Papa Sava. Yemwe abaha abaha, yemwe aha baraharira, yemwe abaha, Pasava. Uraza mu rugo rw'abantu? Niko ye. Uraho? Waramutse? Aramutse. Narinje rero. Ruje? Wanshakaga se hari gahunda dufitanye? Mpa amafaranga nyine. Amafaranga ya rubanza ki? Amafaranga? Niko ye, ntabwo waraye utumye umwana ngo nindebe uko mugenza ntakumeze. Cyamaye ese wa mugabo we, ko natumye umwana nimumpera ibintu, amafaranga ndayashaka muri iyi minsi vuba nyaguhe, nese ndayabonye? Asesesese, he? None se urakopa umuntu ugahita umukurikira kumwishyuza? Ariko ye, niko ye, ijoro rigira amasaha angahe? Amasaha 12. Mu masaha 12 ntabwo ushobora kuba wabonye amafaranga yanjye ngo uyanyishyure? None se ijoro ngenda arancura amafaranga, ndi banki se yatumiza? He? Asese, ubwo urumva ari byo koko? Atari byo, ntabwo waraye uriye, ntabwo mwahaze. Ariko se guhaga ufite umunzani ubipima ku buryo umenya ko twaraye duhaze? Wowe ufite umunzani ubipima? Amasaha 12 angana iki? Murarya mukuzuza inda zanyu, mukaryama mukarara musura. Oya. Eh? Utananyubahuka, reka tureke gukomeza ibyo bintu, reka dukemure ikibazo. Si uko se nyine? Reka tugikemure. Gikemure. Umuntu agira atya abaha ideni, muzi ko nta handi akura, agiye ntaranguye, mwebwe murare muryamye mwariye mwahaze, murare musura ngo ni amadeni ntimushobora kwishyura. Ubu se ijoro ringana iki ku buryo ikibazo dukemure ikibazo? Tugikemure nyine, tugikemure. Urishyuza? Ndakwishyuza amafaranga yanjye. Ibi se si byo wahaye, waraye uhaye umwana? Ariko aya mabuye warunze mu bishyimbo byanigeze ngutumaho ko nkeneye kubaka beto mu nda yanjye? Ibi bibore by'ibirayi ntabwo ari ibi bibore si wowe wabimuhaye? Ntabwo ari byo wujujemo umusonde kumuhereza ngo nazane? Ntabwo ari wowe wabimuhaye? Ariko uti ndishyuza, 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 uti ndishyuza, si wowe wabimuhaye? Niko. Eh? Ntabwo mwariye muriye mu nyishyura yanjye. Uti? Ntabwo ndi bukinga butike kubera amadeni yanyu, nyishyura. Ariko uzi n'ikindi? Reka iby'ubucuti no guturana tubyihorere, dukemure ikibazo, siko bimeze? Si uko se? Tugikemure nyine. Dukemure ikibazo. Nyishyura nyine. Mfasha, ibi si icya kabiri cy'ibyo naraye ntumye umwana. Noneho genda uzane icya kabiri, kandi uzane ibintu byiza, ibirayi bigaragara, ibishyimbo bitoranyije, urumva? Ubundi nkwishyura amafaranga yawe. Urasanga nayashakishije, ndayashaka ndayaguha, cyangwa umbwire none ahangaha mpite nguha icya kabiri, cyo ndagifite. Mbwira none ahangaha nyiguhe, hitamo, mbwira nyiguhe. Papa Sava, mwese uragiye? Ntabwo ubyumva se? Jyana ibirapfurapfu byawe uzane ibizima, wishyura amafaranga yawe. Niba utabishaka hamaho ku irembo nk'ityazo, ubwo abazagutyazaho niyo nyishyu, urumva? Ariko muzaba mutureba mugire ngo twebwe nta bwenge tugira. Iyo ni serivisi muba mutanga ubwo ngubwo? Barakubeshya.